Ugenda ugiye, urimo kujya, urimo kujya. Agasuzuguro kanyu ushaka kabamaraho. Kanzu, pfukama hasi. Uvuye, uvuye? Nagiye kugura ikaramu. Mu ishuri wambaye ubuzima gutaha. Ukuntu ari idage. Ni akadage waraye pe. Kenshi naranamurobye mani. Rega ni uko yambara nabi rega. Nka biriya bikoti ubu wabimukundira mani? Uzi iyo dusohokanye wowe tujya tunasohokana. Mujya mujyana? Turasohokana mwana. Buriya se uriya afite n'ikofi ba. Kariya kari mukankuri kari kacu kari Kagashore kacu. Nakuzaniye agashaka. Zigomba n'ushaka kuzana. Mani, iki kihe cyana ngo cyakunze uriya mwarimu nta biriya bikoti mani? Yewe bawe, ruba rwambaye biriya bikoti bisa kuriya ruba rwambaye. Uzi iyo dusohokanye warondora. Ngo birabyigira ngo iyo ariko ngo hano ku ishuri. Buriya byambara neza se. Uzi iyo dusohokanye akangurura utuvo. Karetse kari n'inkoko akuguriye none ni Mbese nuko atarahera. Ubundi se uriya ahembwe ntiyamenya no kwigurira ibyawe. Ubona ukuntu kaba kari. Uzi kaje mani kaje. Karatubonye wani. Basha muri muzima mugaruka none tujye kurya. Njyewe ndambiwe akazi kazanyu. Dore nkuriya n'abahani ndebera hariya hepfo. Kwanza wagira ngo ari muri Kongo. Ariko sha ubundi muri iri shuri ryigize ibicundi muri ino minsi. Yewe rero murabizi ko ariryo mwarimu bushyashya babazaniye uzajya ubigisha iyobokamana. Amazina yanjye bayita Dogiteri Ngudu. Ngidi. Dogiteri Ngudu ndi umwarimu uzajya ubigisha iyobokamana. Tujya gutangira kwiga, tuzajya duhera ku turirimbo tw'abana tujye ku ndirimbo z'abantu bakuru, ibyo ni twabivamo. Ikihe kibazo? Mbona wambara nk'abasaza. Njye ntabwo ndi umusazi, ndi umuporofesiyoneri nyine, iri koti niko rimeze. Ariko jye nanagukunze. Uzagenda ukunde so. Ntabwo kicuri n'idage si ubwo wakwemeye umwana mwiza nk'uyu. Njye mfite umugore. Mfite umugore simukuye ubwo ninde wakwemera n'ibyo bikoti? Ibyo ntabwo ari Jye byo nari cyane. nanamukunze nyine, nari namukunze ariko nasanze ari ubugoryi Imana. Uzabyihorere ukunkunda. Ubundi niba ari wawe. Nutankunda Imana izankunda we. Kandi ufite umugore Mana. Si wowe tumaze guhura usimbuka urugo. Wapiraga njyewe. Buriya amaboro bubandi buzabageza ku. Ngira nibereye mu ishuri. Pfukama musenge. Uyu twari tunari kumwe mu ishuri. Si uko twari turi kumwe. Ako ni gute ufata umuntu ugapfukame ngo umusengere kubera iki? Mwese nta musenyeri ubu ngubu Muri shuri uranatse. uri padi. Yambara indorerwamo mwarimu yambaye izindi, ubundi wava ugira ubwenge. Hari izo wanguriye. Nawe nzanzikubitamo gutya wawe. Umwarimu batuzanye utadutwigisha iyo. Twatangiye ku murongo aho ruguru. Ni ikiraro uyu mwarimu Ku wacu. murongo nimutonde imirongo ibiri mukurikirana umwige inyuma gake. Mbese ndababwira gutonda imirongo nyine nk'abantu mugiye muri korari. Ndababwira gutonda imirongo nk'abantu mugiye muri korari mwebwe mama imwe. Ese ntidutonze imirongo Mana? Twatangiye. Nimubanze mukore biti gutya. Ako tici ubundi nkawe. Tugiye kuri ngobe kanyamanza keza kwambana. Iyo se niyo. None Tushayiririmbana. akanyamanza se si Imana ya kane? Bisa kuba ari Imana yakaremye ibyo ni ibintu wagakwiye kuvuga. Kuki ntabivuga akanyamanza nakisima? Abantu biri mu mitwe basenga akanyamanza se ni ibiki? Tushagenda Akanyamanza utiririmba. nyine ni akanyamanza k'Imana. Wowe ririmba iby'iyobokamana bagutumye. Ibyo ni iby'abana. Byihorera Mana. Ndamushatamura, ehe, ndamushatamura, ndatamura. Ubwo se iyo ni iy'Imana. Ndaje duhurira inyuma ndaje. Jyawe ibyo ni agasuzuguro ndakarata. Uretse amatelefone njyanye muri iri shuri, reba n'ubu haragiye kwanza. Nawe ibintu byakunaniye kukwigisha katwigendera. Niba mukeneye ko nziyahura, Mani mushakire ikirande. nziyahura, nziyahura. Nigendere bagutumye. Undi ngo ibyo. Wambushe 500. Ibyo mani ntabwo bigenda. Nje nushaka ugenda uniyahura. Sawa, ndabizi narabarangiye, muziyigishe nibibananira muzabireke, mwari sawa. Sawa, agasuzuguro nkaho yari rwimba mama yakunyikira. Mwe mwumve akanyamanza keza nkaho yakunyikira. Sawa, mutsime nanjye nzi. Ihangane, njye narakwikundiraga, ariko buriya nyine wanyikundira. Ndetse wa mwana w'umukobwa wanjye. Mwana, ndagukunda nyine. Wanjye tugiye mfite umugore, ariko sinzi impamvu ngiye mpamvu ushaka amara. Icyo gihe reka nkureke. Ndakubwira. Aho uri n'ikirere. Ugatera indirimbo ukanga kuwukina, yaba ukitaba telefone nyikuru. Ahubwo tumenyeshe. Wahafisha haveyo waha kijana nka ishati ikaye ku rutugu. Wandetse, wandetse. Uzi ko kicara ikari. Uri muri muri. Ndetse ibintu zanesha reka. Bueno. Enda twereke sheri wawe. Nyama. Tenda twereke. Bize ko nanjye mu kazi nanjye nzakora. Ubundi kuki umuntu yivuganira n'ibe ugafuha kandi ufite umugore wawe wagenda natwe tukaganira abagabo? Genda bakunda, reka simba ashaka yuko mujya mu bintu nanjye byabaye. Twese ubuzima ariko bwiza. Uri ikintu ushaka umugabo cyangwa umusaza, ndanjye igihe mfite ipapi yanjye urumva ndangije ndakubwiye akira fatiye telefone, sibyo? Icyo ni icya mbere ndabikubwira, ariko sibyo narangiza ngo bombare ejo ari gutenda nkura nanjye derasi ubwo sinzi ibyo nawe sigirwana nanjye ibyo ntabwo nawe ubu perezida senari sarwarasa. Ndetse agenda kubera ukuntu mukunda. Ngereka nkwiyandikira ako keza rero aho gukundana namwe. Kuva nigeze Icya mbere. muri Amerika. Reka nanjye genda umugore wanjye, genda umugore wanjye tuzi. Ntabwo wavuga sinibabwo harya mariki turi mariyedi. Ubu akagapati keza. Ibyo bintu sinshaka, ndabizi ikintu cyatumye mumenyera nuko nagumanye nawe. Ubwira bakamanira abantu. Yo kamananira abantu niyo abana kuyoboka Imana muzayoboka Islam. Twebwe nta tuzayoboka inzu. Cyangwa muzajye mu byabo batere sida. Nta birenze wese kwirwarira wowe ubaye natwe tugomba kurwara. Sida mbi ni inzara ma. Sida mbi ni inzara. Sawa, ni mutahe. Nta birenze, nta birenze. Mwahetse.